Ariko ubu ndirenga isi synthetic byose byose ni synthetic. Ituma ugira wigira icyizere technique gusa tu ko mu kibuga rige bagwa nka passe ahantu habi uhagaze nabi bigasaba ku controller ballon neza ugahita reaction mbese ibyo ngiye nkora fata ballon ngatera ama shoot mu izamu ngatera ama penalty ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu nk'ibyo ama penalty ama kufura ibintu nk'ibyo ubundi se Benabe niwe mu defenseur ugikugora hano mu Rwanda muri Champions League cyangwa Confederation Cup hari umudefense wabiyuka muri mutwe wawe wakugoye umudefense nibuka ushobora kuba arangoye kandi njye nagiye nzi ko ndi bumushobore ariko nza gusanga mu kibuga byahindutse umudefense yitwa Kevin Yodani akinira Yanga na Tanzania ikipe y'igihugu twari turi muri Sekafa mu Mavubi turi kumwe na Mico Miritin banshyiramo kuri match ya Tanzania ndavuga umudefenseri umeze gutya umudefenseri mugufi ibyo byose baro yose yo hejuru ndaza kuyikina ariko naje gusanga ahubwo byabaye vice versa ahubwo baro yo hejuru akajya yinanga cyane afite uburambe aramenyereye azi gukinisha ubwenge ibintu nk'ibyo birumvikana muri wowe ujya wumva niyihe mikino kugeza amagingo ufite imyaka 23 ni nk'uye mukino cyangwa se imikino nk'ibiri ibaye n'itatu ntacyo byaba bitwaye muri wowe bitazakwibagira wakinnye neza ukabona tsinda na mara nibitego umukino utazigera umvamo muri njye mu buzima bwanjye kuba nkikiriho ni umukino twakinnye na ekipi yo muri Mozambique yitwa Deportivo Liga de Mocomana ndi muri ari bari bansize bavuga ko babonaga ko ntashoboye baragenda ariko mu kugenda nyenda nsigara ndi gukora cyane ndi kuvuga ibyo byose reka nsigare nkore wenda ko ashobora kuzaza akanshyiramo yikinira nkaba nagira ibyo mwereka kubw'amahirwe kuko
baza kunshyiramo banshyizemo mu minota ya nyuma igitego cyabuze ekipe yadutsinze igitego banshyizemo nsinda igitego cyo kugombora ku bw'amahirwe migi aza gutsinda ikindi birangira dutsinze icyo gitego mu buzima bwanjye niyo ndyamye kingarukamo gihe cyose kingarukamo nta kindi wenda paraza cyangwa sindi match match indi nanone ni match twakinye miss ishize muri ya tunwa AS Kigali yari yateguye ya pre-season match twakinye na APR nk'ikipe navuyemo ekipe yasaga nkaho ntago nabyita ko itampaye agaciro yabonaga ko nta bushobozi mfite inshyira ku ruhande ariko match twakinye uburyo nitwaye byarashimishije nacyo gitego natsinze biranezeza cyane bya byose hari akantu gato bashobora kuba barabonye ko nshobora kuba nshoboye muri wowe wumva uzasubira muri APR muri njyewe mu Rwanda ekipe yose yanshaka nayijyamo ariko nka APR nk'umubyeyi ekipe yandeze bya byose ntago nayigora cyane nk'uko nagora izindi ya muri wihaye igihe ko indoto zawe kuva muri Kigali uzahita ujya muri APR uzahita ujya hanze muri wowe wumva indoto zawe uzerekeza hehe ntekereje kugaruka muri APR naba ntekereza gahoro cyane naho ntekereza bikeya icyifuzo cyanjye ni uko nanjye nava mu Rwanda nkajya gupresenta igihugu cyanjye hanze yacyo nkuko na mugenzi wanjye Sugira yabikoze kandi arimo arabikora muri Congo nanjye icyifuzo cya mbere ni uko najya hanze y'u Rwanda hariho hose nkakinayo ariko mu Rwanda mugendamutse ndi mu Rwanda nkajya mu ikipe ziri ku za mbere zihatanira ibikombe bigaragara kandi na Kigali ndakeka nayo iri muri izo ekipe ntacyo mbaye Sugira bihita bintera amatsiko Sugira kimwe mu byamufashije cyane ni ukuva muri APR aza muri mu biganza by'umutoza Eric uyu munsi nawe uri muri ibyo biganza mwabanye na Sugira gake mu myaka nk'itatu ishize ntawari kuvuga uyu munsi ubwo ari kuvuga ko wenda Sugira nakurusha cyangwa se ngo bavuge ko akurusha cyane ufite icyizere ko nawe ushobora kugera kuri uyu nka ruriya icyizere kirahari ubundi muri football cyangwa se umutoza Eric ni impamvu wahisemo kuza muri Kigali ni ukubera ko ni nabyo birimo kuca Eric umutoza namwe murabizi amaze gukora ibintu byinshi Sugira ku ruhande rwe sinasugira wenyine na Isaï yaje muri Kigali abamo meri Peter Sugira akinyemo imyaka ibiri arangiye agiye muri Congo Onesme avuye mu cyiciro cya kabiri umwaka umwe gusa agiye muri APR okay Kigali icyo nyishimira ifite umutoza mwiza ifite organization nziza abayobozi ni beza ifite na groupe nziza muri rusange n'abakinnyi bahari karite zabo uko nzibona mbona ko zifasilita umwataka nanone kuba yakwigaragaza umutoza aguha umwanya aguha chance kandi ntabwo gushyiraho pression APR ikintu kigora cyane nk'abakinnyi bakiri batoya abakinnyi bakiri batoya bari muri APR APR ni ekipe ifite abafana ni ekipe ifite abayobozi navuga bakuru kubabona no kuba bakuri iruhande bumva ko hari ibintu by'agaciro cyane ndetse no kuvuga ngo ujya muri match uri kuvuga bari abantu bamwe uri ku gitutu cya atari kweli amakizi kuko ndabasebya ukajya mufite pressure iyo pressure sasa igatuma ukina nabi kandi koko utari umukinnyi hanyuma dusoza ikintu kiganiro tugiranye muri rusange utekereza iki uyumva gute iyo wumva buri muntu wese uyu munsi hari ikintu kiri general mu bakunzi b'umupira w'amaguru hano iwacu nta barutayizamu mu Rwanda tugira urumwe muri abo barutayizamu b'abanyarwanda dufite uyu munsi n'abandi barimo yandi makipe agiye atandukanye nawe usangiye igitekerezo kimwe nabo bavuga gutyo ubona hari ikintu kibura muri barutayizamu bacu niba giharitse ni ikihe mu by'ukuri ubwo barutayizamu niba hari iki cyumba na ntabwo nyifata nk'aho ari cyo kubera ko ntabwo mbese Imana yari kurema abakinnyi bose mu Rwanda karimano gazira abadefansira abagadiye karimano barutayizamu ntabwo ari byo mbese mu minsi ishize nk'amavubi yavuga ko nta rutayizamu afite kandi koko Sugira niwe uri kubatakira ubu ngubu bari kuvuga ko afite rutayizamu kandi mu gihe gishize bavuga ko nta rutayizamu hari kandi Sugira ubu niwe urimo bari kuvuga ko ahari ahubwo wenda hari ikintu gito gishobora kuba kibura kiri tekinike cyangwa kiri sinzi uko navuga nyine ntawundi mutekinisiye wenda sindi umutoza cyangwa abayobozi b'umupira nka Sugira mu gihe gito amaze avuye muri APR wenda akajya ahantu abona umwanya uhagije wo gukina wabonye ko hari icyo byatanze
yarazamutse no muri Kongo ubu nguba bamutoye nk'umukinnyi witwa Eliza muri kuno kwezi sirutayizamu sirutayizamu mu Rwanda ariko aragiye abaye rutayizamu mwiza mu kindi gihugu hanze barutayizamu bo barahari ahubwo gihari dukeneye abantu badufasha batuba hafi batuganiriza batwigisha amayeri nk'abarejandere bacu nk'abo bajimi gatete bakiye mu Rwanda igihugu cyose kikabasingiza turabakeneye n'abandi bameze nk'abo bazi batwigisha amayeri bakoresha kugira ngo batsinde turahari twebwe turi ba rutayizamu kandi icyizere dufite ni uko natwe tuzagera ku rwego bagezeho cyane tukanaharenga urakoze cyane urakoze ngira ngo wakora demonstration gato y'abakinnyi turi gusoza.